Ikintu cyabaye nazibagirwa nuko nashyingwe mu star. Ni nawe narebye isura bwa mbere na mbere. Nuwe mu star washyinguye? Jay Polly. Jay Polly. Yewe ikintu cyanteye agahinda cyane cyane nagira hano ni igihe twashinguye abantu icyenda umunsi umwe muri koro benshi bakora imirimo itandukanye cyane cyane iyi mirimo inengwa na benshi bibaza uburyo hari utinyuka kuyikora bitewe n'uko baba bumvigayitse cyangwa kuyikora biteye ubwoba nubwo nta wifuzuru nta munsi washatu tumvise umuryango ubiki wabo witabye imana ndetse imwe muri serivisi zigenerwa bya buri munsi harimo gushyingura no guherekeza abitabye imana No muhango bamo gucukura imva ye wapfuye kuyimana ndetse no kuyubakira harabiyemeje gutanga izi serivisi benshi muri twe twumva ko zisa n'izitindetse ndetse hari n'abavuga ko abantu bakora bene aka kazi bashobora kugira ibibazo byihungabana bitewe no guhora babona bumva inkuru z'akababaro nitwa Nshamirwa na Stars mu buzima busanzwe dukora mu irimbi rya Rusororo nahangaha niho mudusanze tugakora imva tukazubaka tugashyinguramo niwo murimo dukora yego aka kazi se mukora nakomeje kubigarukaho ngira nti ni ibintu bimeze nkaho bidasanzwe bimeze nkaho biteye ubwoba kuri benshi n'ubwo abantu bavuga ko iyo baje Rusororo bahava umutima wabavuyemo ese mwe muhahora muba mumeze mute aho biteye ubwoba nabaza bibatunguye babibonye mbere yuko akumva ko ari ikintu agiye kubona gishyashya ako kanya ariko ahangaha twe tuhamenyereye nta kindi kikango nta ki nuko ngo kutubifata hanyuma se bajya bakunda kuvuga ngo ntawumenyera urupfu koko kandi nibyo urupfu ntago rumenyerwa mwebwe se mubibona gute ibintu tubifata nk'ibintu bibaho nkuko umwana avuka ukamurera ukamukuza nyuma agapfa cyangwa akakugwa mu maboko atarabaho natwe ibi ngibi tubifata nk'ibintu twasanze ku isi kandi tugomba kubana nabyo tukabyihanganira ugitangira kubikora ugitangira kwibaza ko ushaka kuza gutangira akazi hano watangiye ryari ntabwo nabishatse ni mugenzi wanjye wandangiye akazi nza hano mu irimbi byagenze gute wabaga nanjye nkihagera narebaga wabaga hehe Okay. Naje hano nyevaga. Ukiva mu rugo. Uva mu rugo. Hanyuma barakubwiye ati tukurangira akazi. Yego, bandangira akazi. Sanga umuntu kandi anjyanzanye mu irimbi. Ntiyari yabikubwiye? Ntavuga nti ntacyo, nubwo nawe wahakoze mbere ntacyo wabaye. Yari yabikubwiye ko ariho uje gukora? Yari yabimbwiye. Mwese wabyakiriye gute akimara kubikubwira? Uko irindi rimbi ribayeho, ntabwo ari uko Rusororo hameze. Rusororo barubaka. Bagashyiraho amakaro ukabona imva imeze neza ariko urindirimbo iryo barataba ubwo Rusororo ni ukubera ubushobozi bwuje ahashaka ntabwo ari izi ngizi zonyine hari n'izindi ziciriritse hasi y'isi ariko kuri uwo murongo wo kuvuga ngo wabyakiriye ute nabyakiriye ko aho nje gukora ari mu irimbi nge nuko numva ko ari no mu irimbi hano ubundi mafata nko mu rugo none se ukimara kumva kuje gukora mu irimbi ntutubeshye tubwize ukuri ntago wagize ubwoba bwa mbere hari ikintu cyiza nyine nk'igishyika cyo gukora mu irimbi bitewe n'uko hari icyo ubona kidasanzwe kumva ngo ni imisaraba ni mu irimbi nyine ni imisaraba ariko nta kintu gishobora kuguhinduraho cy'uko uri umuntu
Uwo uri umuntu ku giti cyawe mu gihe ugihume ku rumuntu ariko iki ngiki ntabwo gishobora kuguhindura. Ese guhora ubona wenda bino bintu byo guhora ubona abantu buri gihe baza hano buri munsi ngira ngo nta munsi murambara mutakiriye abantu baje gushyingurwa hano, guhora ubona buno ubuzima, guhora ubyuka mu gitondo ujye ku kazi ukabuzi kuje kubona abantu barira, abantu bazuye amarira, abantu buzuye amaganya, byo nta bikubwira iki ku buzima bwawe? Icyo cyo kuvuga kubona abantu nge nabo ndabona umuntu navugaga abantu barira, abantu baba abantu barira baherekeje emosiyo yawe yo kuvuga ngo ese ahantu tumujyanye ntituzongera kubonana, kandi koko nibyo wowe uraje udusigiye umuntu hano uritaye ugiye mu rugo, nibyo ugomba kurira kubera ko hari icyo utakaje, utakaje umuntu wawe wakundaga, ugomba kurira. Nge rero nge umusigaranye no kubana nawe ntangaruka. Umva mbese abari nk'undi muntu bisanzwe nakora nkimuka nkajya n'ahandi nkazamusigaho ngaho. Dari byakubaho se ko wenda nawe wabura umuntu umwe mu bawe cyangwa se mu muryango wawe wenda ukaba wamuherekeza, ese nkora hano haba hano haba mu yandi marimbi, ese ho ubona ubona ni ikihe kintu kikugaruka cyane ngo mu mutwe iyo ukomeje kubona amashusho nk'aya ngaya? Iyo ngiye gutabara ahandi mu marimbi, ngiye nkatabara umuryango wanjye, nkatabara umuvandimwe wanjye cyangwa inshuti yanjye, ndamubwira nti Paul ibi ngibi bibaho, tugomba kubibamo tukabimenyera, ntitubifate nk'ikintu kidutunguye, iki ngiki kigomba kubaho. Hanyuma se ko mbona umeze nk'umuntu wagira ngo warabimenyereye, wagira ngo ntabwo birenze, ko mbona nge byanteye ubwoba no kubireba, mbona niba navuga ngo icyaguteye ubwoba cya mbere kiriho ni ikihe? Ni ifoto. Kubibona gutya ni ifoto, siyo yaguteye ubwoba? Ti runaka ndamuzi, runaka uriya ndamuzi, ariko runaka umuzi ku ifoto, ntabwo umuzi mumva hwayo. Umuzi ku ifoto kuko iri hejuru y'imva. None se umuntu aba yabaye ko arimo mo imbere? Umuntu aba yabaye ko n'imbere? Nyine menya ko arimo imbere, ariko wowe uramubona ku ifoto ubu ngubu. Icyo ubona ni inyubako nk'iyo wakubaka iwawe. Iyi nyubako ugomba kuyubaka iwawe, ukamenya ngo iyi nyubako ni iyi ngiyi. Ntunayita imva. Neza ubu iki ngiki uje ntuboneho ifoto cyangwa umusaraba, wavuga ngo ni imva? Byabaye nk'inzu inzu nyine njyewe mfite kuyita inzu nitahira mbo neza wayita imva. Noneho aha hantu hamaze kingana gute uhakora? Hano hantu mamaze uyu mwaka ni wa munani. Ewe gawe umwaka ni wa munani? Mu myaka umunani umaze ukorera hano, ni ikihe kintu cyabaye uri hano wumva utazibagirwa? Cyabaye ntazibagirwa? Yego. Mbese igihe kigeze kuba ukavuga ati Imana umunsi noneho ntihatari kwera? Ikintu cyabaye nazibagirwa ni uko nashyinguwe mu sitari, ni nawe narebye isura bwa mbere na mbere. Ni uwuhe mu sitari washyinguye? Jay Polly. Jay Polly. Uwo munsi wumvaga bimeze bite? Namufashe nk'umuntu uje mu bandi. Wari umufana we se? Jay surabona ndi umujene ubundi mu buzima mfana Riderman, ariko ntabwo nawe aje muri aba ngaba mpita numva ko nawe undi mfana nawe ari ejo. Nuvuga ngo wowe mu bigaragara ibintu by'urupfu usigaye ubona ari bisanzwe, niyo wamamagara hehe nakubwira nti nkora nta bindi birenze. Ese ujya wifuza kuzahava ukajya gukorera ahandi? Cyane nkajya gushora imari n'ahandi, ariko bino nibyo bizaba byambangereje. Wabwira iki se urubyiruko uyu munsi rungana nawe cyangwa se rungana nanjye bavuga ko badashobora gukora bino bintu? Njyewe navuga ko atari ibintu kubyanga, ahubwo ni uko tumeze nk'aho tubitsinya, tumeze nk'aho ari ibintu bidasanzwe, tumeze nk'aho yagize amahirwe akabona akazi akakanga ngo karasebye. Oya, ntabwo ari ikibazo cyo gusebya, ni ikibazo cyo kumva ko hari abantu bagira amarangamutima ari hejuru cyane, ukumva ufite ubwoba, ukumva kwese se umuntu azajya ahora ashyingura buri gihe ukumva mbese ni ibintu bitoroshye gukora, kandi kuko nawe urabibona ko ari ibintu biremereye umutima. Ku bwacu kuba duhagaze hano umwe aba anavuga ati se bimeze bite bino bintu, ni gute umuntu buri gihe ahora
ari muri ibi bintu ese ntago bikora ku maranga mutima yanyu ku bintu bikora ku maranga mutima yacu ngo runaka yabonye akazi yagasuzuguye kandi yakabonye ngo ntabwo agomba guhembwaya icyo gihe ababara nabi ikindi cya kabiri icyo gihe bimwicira ubuzima sibyo niyo wabuhembwa miliyoni nta mu mutwe ufite bwo kwijera icyo gihe nta kamari kugirira byo nibyo noneho ikibazo ntabwo kiri ku mafaranga kongira ngo hari n'abahembwa na munsi y'abakora hano ariko bagakomeza bagakora ariko nkibaza abantu batinya nkuko natwe turi gutinya umunsi kumva ko nahagaze ahantu byonyine abantu bashingura cyangwa se hari abantu bapfuye bahumva ndetse biteye ubwoba mwebwe kuba mwarabyakiriye mwebwe kuba mwumva ko hari ibisanzwe ahari se kubera ko muhamaze igihe cyangwa se kubera ko mukunze kubona abantu benshi ugeraho kumva noneho nta nubwo binarenze tu icyo kintu nagusubijeho cya mbere nakubwiye ngo icyo kintu ugomba kubana nacyo ukumva kuri kumwe nacyo buri munsi nese kubana nacyo byo ntabwo ari ikibazo oya ntabwo ari ikibazo kwakira ko abantu bahora bahora icya mbere ni mu mutwe nuko ugomba kwitwara mu kazi kawe ka buri munsi kagomba kukubyutsa mu rugo uje kugakora ukumva ko ugashyizeho umutima ukagacyura nta kindi ibi ngibi kumena beto n'isima uzana ugashyira hejuru ntabwo uzasubira kureba icyo umeneyeho beto niyo mpamvu nakubwiye ngo ni inyubako ariko ubuzongera kubona ejo undi bazana undi nanone ukongera ukamushyiraho beto kuzana undi rero nakubwiye ngo sindabona umuntu iyo bazanye umuntu kumuzana kuvuga ngo bashyizeho undi iriya ni serikeye ku ntero ya serikeye ngo uyizanye hano ni nk'uko wanyimurira intebe njya kwicara muri salo iwanjye niko bimeze neza ko nawe hari umunsi hano hantu uzaha bihamye ndetse akajya hasi y'aha ngaha nkajya ahantu habi wumva se biguteye ubwoba ubahumbe biguteye ubwoba narangije gupfa nta muntu uzaza kubimbaza njye ntabwo nzi ubundi njye no mu mibereho yanjye mba numva ntazapfa ariko nimara gupfa nta muntu uzaza kubimbaza ntabwo mpari n'ubu uyu munsi wabona napfuye mu bigaragara umeze nk'aho urupfu warumenye urupfu nararumenyereye kubera ko aho uzajya aho nzajya nta muntu uzongera kumbona ndakubwira inama wagira urubyiruko uyu munsi badashobora gukora bino bintu kandi akenshi usanga abangaba bavuga ngo bashaka kujya kube i Burayi nahe hose abenshi nibyo bakora ariko akaba atabikora hano mu Rwanda umuntu wamubwira iki ahubwo se uwo munyaburayi yandangira y'akazi nawe bashaka kujyayo se cyane uramutse undangiye akazi ukambwira ngo uzakora mu irimbi kubera ko ntaba nyahembwa mu madorari nkayahembwa nanjye nkagirira akamaro igihugu cyanjye ikintu cya mbere ni ugushishikarira ikintu ubundi twebwe nta n'ikibazo ikintu cya mbere ni ugushishikazwa n'uko uba mu gihugu wizeye uzakoreramo ikintu ukakibona ko ari icyawe nta gahato karimo ariko uwo nguwo uvuga ngo ndajya kugakorera ahangaha nzayazane mu Rwanda nibyo najya gupagasa kuko nawe biba byamuhesheje agaciro ko kwambuka umupaka akajya mu Rwanda kubera ko afite mu mutwe ugomba kumwinjizayo akajya gupagasiriza hahandi urakoze cyane bakomeje kubikomozaho bati ni serivisi nk'izindi gukora kano kazi ntabwo bifatwa nko kuba warabuze ikindi kintu wakora ariko ni serivisi cyane ko banavuga bati ese aka kazi kariya mu twe dufite abantu bagakora abantu baba baje gushyingura iwabo nibo bamwishyingurira mbega ko koko aba bantu ari ibintu bamaze kumenya cyangwa se ni ibintu bafashe nk'akazi gasanzwe nk'akandi kose tumaze kuganira na Theogene ariwe umwe mu bakora amasuku hano ariko nanone tugiye kuganira n'umufundi mujya mubona ko akenshi iyo abantu baje gushyingura hano basiga bashizeho indabyo ariko bakagenda abangaba abandi tugiye kuganiriza nibo basigara bakora icyo bita finisaje cyangwa se niba ari ugushyiraho amakaro niba ari ugukomeza kububaka no gushyiramo ariya amafoto benshi dukunze kubona tujye kuganiriza undi muntu mukomeze mudukurikire ngaho atangira utubwira amazina yawe yani twambona bucya Theogene abankorera hano ku irimbi rya Rusororo Theogene batubwiye ko ushinzwe gukora amasuku hano ku irimbi rya Rusororo ese mukora amasuku usanga api
Nukuvuga twebwe dutangira akazi hano saa moya. Iyo dufite nk'umuntu hari igihe tuba dufite nk'abana. Tugahera gushingura saa yine, saa sita, saa munani, saa kumi. Noneho twicyo dushinzwe urabona hano hari ibyuma, hari aya matapi, hari akagatete, hari izimva guteramo pasiparume, gukoramo isuku, tugatera n'intebe. Mbese twebwe twakira abashyitsi baje hano, nitwe tubakira. Maze igihe kinini tuhakora Theogene? Maze imyaka itatu. Imyaka itatu uhakora. Waje kuhakora ryari? Byari bigenze gute? Naje tariki cumi na zirindwi z'ukwa cyenda 2019. Kugira ngo uze kuhakora watubwira uko byagenze, inkuru byagenze uko byagenze. Nako hari abantu b'inshuti zanjye bakoraga hano bakambwira ati ariko wajya uza tugakorana hano. Ubwo niko naje mpita nza hano kuhakora, nza kwaka k'isuku barakampa, mpita ntangira ndakora. Ukimara se gufata umwanzuro wo kuza kuhakora, ntabwo byari bikukomereye, ntabwo byari bikugoye? Oya, ikintu kibanza kubaho hano, uraza ugakora ukagira ubwoba, ariko uburyo hano hameze hatandukanye no nko mu cyaro, wenda hari imva ziba ziriho imisaraba wagera ukagira ubwoba, ariko hano hameze uko wabona gutya, hameze nko mu rugo. Hari ukuvuga ngo urabona harubakiye hameze nk'inzu, hari abantu benshi cyane bajya bahagira bakagira ubwoba, ariko nta bwoba. Biriya nibyo wa mugenzi wanjye wawe zababwira, ntaho umuntu uhurira nawe, kuko imodoka y'umurambo nimba bayizanye, urabona haba hari imashini hejuru y'inka bo baterura barambikaho, nta muntu rero ubona. Nawe nta kindi kintu kibi kibaho, ubuzima urabumenyera, ntabwo umuntu agira. Hanyuma se nkuko nahinda kwibaza na mugenzi wawe, guhora mukora kano kazi mu gitondo buri munsi, ukabyuka uzi kuje gushyingura, ejo ukongera ukabyuka uzi kuje gushyingura, ushyingura, ese bindi bintu nta kintu nta ngaruka mbi bigira ku marangamutima yanyu? Oya, nta ngaruka mbi bigira, kuko ibintu waramenyeye na biriya bavuga ngo habamo abadayimoni, ni ukubesha. Ubundi umudayimoni ugutera n'isoni mama wawe uba warapfuye waramuhemukiye, niwe ugutera. Naho biriya bavuga ngo harara haka ngo habamo abadayimoni, nta badayimoni babamo. Wari wahaza nijoro se? Nijoro se ntese ni harara honyine? Ese ni bararamo izamu? Bararamo izamu. Kandi nta bantu baravuga ko babonye abo badayimoni? Ntabo. Nta kibazo hano rwose. Ntese ubu wagwamo ikibanza nk'iri, urabona nk'ari amatuwarete, buriya ari nk'inzu umuntu akayiguha se ntiwakwiberamo? Wakwiberamo nta kibazo. Ukimara kumenya ko uzaza gukora hano hantu, wagize ubwoba ko gatoya, hanyuma se nyuma byaje kurekera kubera iki? Nyuma uramenyera. Uko ugenda umunsi gutya nuko bwira uhita umenyera nta kibazo. Ese iyo mumbwira ngo muramenyera, ni wa mugani wa Kinyarwanda uvuga ko akabi kamenyerwa nk'akeza se, cyangwa ni ukubyakira se ukumva ko nta kundi kuntu byagenda, cyangwa ubimenyereye kuvuga ngo ubyishimiye nk'akazi? Oya, ntabwo ari ukuba ubyishimiye buriya, kuko nanone n'aba bakire baza batugana nta kazi baba bari kuduha. Nese umuntu ari nkawe yapfuye wamwihambira se? Niyo mpamvu bo baravuga ngo tuba twishimye. Twebwe nta kazi ntabwo ari ukwishima, kuko nta kazi, kuko nawe yagiye ntago yakikorera. Niyo mpamvu kuva wagera hano hantu, ni cyo kintu cyabaye hano kigutera ubwoba cyangwa se kikagutera agahinda? Yewe, ikintu cyanteye agahinda cyane cyane nagira hano ni igihe twashinguye abantu 9 umunsi umwe muri korona. Uwo munsi byari bimeze bite? Uwo munsi byari biteye ubwo, urabona abantu 9 ku munsi umwe bari benshi cyane. Abenshi mumaze gushyingura ku munsi ni bangahe? Ku munsi abantu mero uwo munsi ni aba bantu 9, ubundi babaga ari 5-7, kuko twe twafashe isaha twaheraga saa 2 muri korona, naho ubu ntabwo biheruka. Ubundi ubu ni 4-3 gutyo, urabona nk'uyu munsi
hano nta muntu uhari kiretse umwana twashinguye muri VIP y'abana igiri urabona hano nta muntu uhari yaza kuba hari muteta bazamu hanyuma se hari umunsi birabaho hakabura no muntu numuza hano bijya bibaho eh hakabura no muntu numuza hano ako se kuvuga ngo nuko batahaza muri muruge baba arimo nuko abatafashe isa batafashe n'umunsi wo kuza gushyingura eh hari kintu se cyiza cyaba cyarakubaye uri hano kintu gishimishije cyaba cyarakubaye uri hano ikintu gishimishije kintu cyagushimishije ikintu wavuga wenda no kuvuga ngo twabibara nko kwishima ariko ni nko kwishima hari abasuzugura aka kazi bakavuga ngo ntibagakora cyangwa umuntu yaguhamagara akavuga ngo ntabwo ukorera hano ariko ikintu cyiza cyabaye nuko muri korona igihe abandi bari bafunze bafunze muri korona batari gukora bahagaritse hano twe twarakoraga tugahembwa icyo kintu navuga cyiza cyabayeho twarahembwaga abandi bahagaze nicyo kintu cyiza navuga cyari gihari kuko abandi barabafungiye ariko twebwe kubera rugutabara turagumya turakora nicyo kintu cyiza navuga cyari gihari hanyuma se niki kintu wabwira nk'urubyiruko uyu munsi ruvuga ko ibi bintu bitinyitse umuntu atabikora wamugira iyihe nama ni ukuvuga ngo we ashobora kwanga kuza kuvuga ngo arakora mu irimbi ejo akajya kwiba bakamufata yibye kandi yavuze ngo ni benshi tujya duhura bavuga ngo ngukora ku irimbi ngo we ngo utankoraho utanyanduza kandi ku irimbi nta kibi cyaho ni serivisi nk'izindi iyi ni serivisi nk'izindi kuko hari n'abantu tujya duhura bakavuga ati aba bahungu mujye mububaha hari n'abantu bamara gushyingura bakavuga ati aba bahungu ni abana beza badufashije tureka tubagurira agafata nabo bakarabe ni icyo ngicyo urakoze cyane murakoze bakomeje kubikomozaho bati ni serivisi nk'izindi gukora kano kazi ntabwo bifatwa nko kuba warabuze ikindi kintu wakora ariko ni serivisi cyane ko banavuga bati ese aka kazi kariya mutwe dufite abantu bagakora abantu baba baje gushyingura uwabo nibo bamwishyingurira bigaragara ko koko aba bantu ari ibintu bamaze kumenya cyangwa se ni ibintu bafashe nk'akazi gasanzwe nk'akandi kose tumaze kuganira na Theogene ariwe umwe mu bakora amasuku hano ariko nanone tujye kuganira n'umufundi mujya mubona ko akenshi iyo abantu baje gushyingura hano basiga bashizeho indabyo ariko bakagenda abangaba abandi tujye kuganiriza nibo basigara bakora icyo bita finissage cyangwa se niba ari ugushiraho amakaro niba ari ugukomeza kububaka no gushyiramo ariya amafoto benshi dukunze kubona tujye kuganiriza undi muntu mukomeze mudukurikire ese aka kazi watangiye kugakora ryari 2013 2013 abashe twagiye tuganira nta n'umwe uri munsi y'imyaka 5 akora kano kazi ese kuki muza mukagomeza mugakora kano kazi karabashimishije cyane ku buryo mutashaka kandi amutagakora biterwa naho utaha akazi kari hafi uragakora kuko akazi kakure karagorana n'amatike ni iki ariko akazi kari hafi urakora nkuko nakomeje kubibaza abandi manwe ni ikihe kintu kimeze nk'aho cyagukomereye cyabaye uri hano hantu ni iki sanwa cyankomera nuko duhora tubona abantu bagenda ejo natwe tukabona natwe wacagiye ariko akenshi tumenya ko urupfu ari ikibazo nk'iyo bigeze kuri twebwe kuko iyo ubona umuntu aza agashyingura ukabona abantu barira bagera bate tumva ko haba hari ikibazo ese iyo ubona abo bantu bari kurira iyo ubona umuntu aza agashyingura bo bumva mu mutima wawe hameze hate umutima ufata nk'ibisanzwe ariko burya iyo twicaye inyuma tugatekereza usanga atari ibisanzwe ese iyo mwicaye akazi karangiye mujye muganira ku bintu mwiriwemo hano ku kazi aya undi tuva ngaho hanze ubwo uganira ibisanzwe bimeze mu busanzwe hanyuma se ni ryari wigeze ni uwuhe munsi wigeze ubaho hano ukavuga ati uyu munsi ntabwo wasaga n'iyindi kabisa ese hari habaye iki munsi udasa n'indi ni umunsi twashyingwa abantu 9 harimo cyo muri cyayi cya covid ni uko twabonaga ari ibintu bidasanzwe mwari mumeze mute se mwebwe nyine twabonye ko ari ikibazo
hanyuma se kubona abantu benshi bapfa bagenda bagenda bituma no yitekereza cyane kano kazi se ko hari abantu bavuga ko batagakora we abo bantu babagiye aya kano kazi gasanzwe nka kandi ni service nkizindi nawe niko bibona niko mbibona ese wowe bavuze urupfu wumva bimeze bite yavuze urupfu ngiye nk'umuntu wemera imana umva ko nasenga nkiyeza kugira ngo imana nizi kavuga ati munsi urageze kagenda nakibaza iyo wumvise umuntu wapfuye mu mutima wawe umeze gute bifata nk'ibisanzwe kuko n'ubuzima n'ubundi nawe kuko twavutse turusanga natwe n'uri tuzarusiga kuva kare bisanzwe hanyuma kugira ngo tuge tubona abenshi iyo baje hano bazanye umuntu ahasiga hakimeze gutya nkuko turi kubibona hano hameze kugira ngo ferabeto yume kugira ngo mubone uko mushiraho amakaro ndetse ngo n'amafoto ibi bintu bikorwa ryari bikorwa mu gihe kingana gute bikorwa iyo beto yumye tuyikora finisaje haba hari foto nayo tukayubakiramo nkuko hari hameze haba harimo ifoto aha hose hatarimo ifoto ntabwo murashyiramo ifoto ntabwo baba barakayazana ntabwo baba bakayazana yego ese umuntu amenya gute aho umuntu we ashyinguye haba hagiye harimo nimero ugenda ufata nimero nta n'umwe ufite nimero isa n'undi ntawe kuvuga ngo iyo umuntu ashyiraho amanimero mubasha kumenya ati ni abantu bagara kuri uyu mubare bamaze gushyingurwa hano mu irimbi rya Rusororo kubera ko rona nk'aha ngaha atarashyingurwa ba amanimero yaho arahari uzaza hano nimero yaho irahari kugira harahahirye tugeze mu 5000 birenga gutya muri izi ngizi z'ayo makaro ubu ugiye guhita ukorana na hano vuba vuba ushyireho amakaro finisaje yego urakoze cyane Imanuel yego urakoze twari mu kiganiro uyu munsi twagarutse ku bamwe mu rubyiruko bakora bimwe mu bikorwa bitandukanye byo bikorerwa ku marimbi twasuye irimbi rya Rusororo aho twaganiye n'urubyiruko bamwe bakora amasuku hano mu irimbi rya Rusororo abandi bubaka ndetse n'abacukura imva bajya batubwira uburyo baje gukora hano hantu bajya batubwira ndetse bakimara kumenya ko baje gukora hano ikintu cya mbere batekereje bajya batubwira iminsi nakwitamo ibi bagiriye hano hantu cyangwa se bajya banatubwira zimwe mu ngaruka ariko nziza bagiriye hano hantu aho bakomoje ko mu gihe hari abenshi mu Banyarwanda batabashaka gukomeza akazi kabo nk'uko hari twugarijwe n'icyezo cya COVID-19 ariko bo bakomeje gukora akazi bakabyita ko iyo ngiyo bayita imwe muri avantage cyangwa se ikintu kimwe cyiza cyabashije kuba bari hano hantu turabwira urubyiruko uyu munsi ko nta kidashoboka nubwo bisa nk'aho bitinyitse nubwo bisa nk'aho bigoye gukora ariko twabikora aho kugira ngo tuzategereze akazi ntabwo twese twagenewe gukora ibindi bitandukanye ntabwo twese twagenewe kuzahabwa akazi na leta hari bamwe uyu munsi bafashe umwanzuro bikora mu bwoba babasha gukora bino bintu ari nayo mpamvu uyu munsi twakoze ikiganiro kugira ngo tubashe kungurana ubumenyi tubwirane mbese umuntu nabona kino kiganiro abashe kumenya ati se nange uyu munsi nakora iki nange uyu munsi kuriya muntu akora kandi nkambona nawe ari urubyiruko nkange ese njye sinabikora aho kugira ngo nicare ari nayo mbarutse yo kujya mu biyobyabwenge nange sinabasha gukora imwe mu mirimo ikorerwa hano kugira ngo mbashe kwiteza imbere niyo mpamvu twaganiraga uyu munsi twaganiriye n'urubyiruko rwinshi cyane twashimira ubuyobozi bw'irimbi rya Rusororo kubatemerewe gukora hano hantu ndetse na benshi twakomeje kuganira tumeze ngo dukurikirane bye bye.